Illuminati bisobanura utwaye urumuri, Illuminatus bikavuga umurikiwe. Bivuga ngo uriya muntu utwaye urumuri, ni umuntu ushaka kubereka ahantu heza mugomba kujya. Reka mvuge neza noneho nshimira uwabonye yuko ndi antikristo. Antikristo nda antikristo koko. Bibiliya ntabwo ari yera. Bibiliya ntabwo ari ibyahumetswe n'Imana. Bibiliya ni uruhurirane rw'ibitabo by'imfashanyigisho abanyakanahani cyangwa se abanya Israel bicaye hasi babahanga b'abafilosofi bari bicaye baratekereza bareba imibereho y'ubuzima bw'ahazaza ndetse banashingiye no ku mateka bagiye bagira nk'uko natwe twakwandika amateka kuva kuri gihanga ngoma ijana twarangiza tukabipubliya gusa Bibiliya nuko bayamamaje mu buryo bukomeye mpuzamahanga bakanabeshya ko ari igitabo cy'Imana nta gitabo cy'Imana kibaho ntabwo Imana yaba ari insazi ku buryo yaza mu gihe kwandika Imana yaravugaga bikaba yategeka bigakomera Mwongeye kwirwa nshuti bakunze mu Mavuta TV online nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje gukurikira ibiganiro tubagezaho bitandukanye yaba bamaje gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ndetse n'abakurikira ibiganiro byacu ariko mutarakora subscribe nababwira ngo ni byiza ko mwakora subscribe kugira ngo mujye mubasha kubona amakuru yose tubagezaho kandi kugiye kuri inshuro rero turi kumwe n'umutumirwa twabatumiriye kugira ngo abaganirize ndetse abasubize na bimwe mu bibazo mwibaza yaba bamukurikira ku mbuga zindi zitandukanye hirya no hino ndetse n'abamukurikira ku Mubavu TV online kuri inshuro rero reka twongere tumusabe abiyibutse kugira ngo tuganire n'ubundi kuko na Bibiliya niko ibivuga nubwo bamwe batayemera ariko abayemera baravuga ngo ni byiza kuturana n'umuturanyi ariko muziranye watangira wibwira abakurikiye mu Mubavu TV online urakoze cyane bwana Nsengimana Theos uyobora ikinyamakuru mubavu.com kandi ukayobora Umubavu TV iyi kaba ari channel ya YouTube ariko iri mu izina ry'Umubavu njye rero abakurikiye Umubavu TV nabanza nk'abasuhuza mbifuriza kugira amahoro y'Imana y'i Rwanda Imana ibishimire y'i Rwanda kandi ibaha ibyo bifuza Amazina yanjye nitwa Edward Mubaraka. Ndibaza ko bose bamaze kumenyera mu bitangazamakuru bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga kuri televiziyo cyane ko nanjye ndi umwe mu batara bagatangaza n'amakuru. Ya ngira ngo abadukurikiye kuri inshuro bakwibutse neza kuba kuko haraciyeho iminsi tutaganira. Ariko harabagukurikirana ku mbuga zindi zitandukanye. Ngira ngo tunatangirire wenda ku mana y'i Rwanda abantu bakunze kukumva uvuga Imana y'i Rwanda none n'ubu ngubu uyikomojeho uragira uti Imana y'i Rwanda ivane nabo Imana ya Isiraheli Imana yahandi cyangwa Imana y'isi yose yo ntabwo yabumva urakoze bwana Theos iyo uvuze neza ukavuga uti Imana y'i Rwanda U Rwanda niyo mpamvu mpora ndusingiza. U Rwanda niyo ngobyi. Ingobyi nibakubwira ingobyi ni ikintu kigusigasira. Ni ukuvuga ngo ikigusigasira kwa kundi bamwe bavuga ngo ni ingobyi yaduhetse. Guheka nabyo ni umugongo mugari, umugongo munini. Abo ni ba mama batubyaye, batubyarira mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se no mu mahanga. Ariko bakomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Niyo mpamvu rero uvuga uti Rwanda mugongo mugari uduhetse. Urwo ni rwo Rwanda mvuga. None se naba ndi ikigoryi cyane ndi igicucu ku buryo nakwiyobagiza cyangwa se nkirengagiza umugongo mugari umpetse. Aho niho ntekereza mama wambyaye niba kurikiranywe Umubavu TV. Nabwira nti mama warakoze cyane kuko yarakoze kumbyara aranakora kumbeka noneho akaba ari umunyarwanda kazi ukomoka mu gihugu cy'u Rwanda urwanda bisobanura kwanda kwanda bivuga gukwira ku isi ari nayo mpamvu mvuga ngo Imana y'u Rwanda niyo mana igera ku isi ahangira ngo ngusubize neza rero nubwo nabinyujije inkerera mu cyamu
nta yindi mana ihari nta yindi mana yo gusingizwa nta ni yindi mana yakabaye iduheshishe manisheja nakanyabugabo ko ndumunyabugabo uvanye imana y'i Rwanda imana y'i Rwanda rero niyo imana nyamana ntuzanire izindi rero kuko ntazo namenye dutangiriraho iyo hazamo nk'ikintu cyo ku twavuga ngo nukumvirana cyakumva nabi hari abumva ko imana y'i Rwanda atari yo mana nyamana abandi bakavuga bati imana ya Isiraheli niyo mana nyamana duhereye aho ngaho ubusanzwe tugahera ku mana iyo ushatse kuvuga imana y'i Rwanda ubushatse kuvuga iki tuzi na urigiza ngano nihani twari dutangiye tubivuga rwose nta nubwo tubihishe wenda turanabisubiramo nubwo wigijije nkana buriya hari igitabo abantu bagenderamo cyane cyane mu bemera hari igitabo kitwa Bibiliya Bibiliya ni Bibiliya hari abayita Bibiliya yera hari abayita Bibiliya ntagatifu hari abavuga ngo ni Bibiliya ijambo ry'Imana donc izo Bibiliya zose zirahari ndetse akaba na Quran ibyo bitabo ntago mbipinga jyewe ariko muri Bibiliya hari ahantu handitse ngo naritegereje ndeba mu baswa ariko uzi kwitegereza ukareba mu baswa ukareba mu bigoryi akaba ari gusobanura nuko usobanura neza ngo umunyabwenge umwe umunyabwenge uyu aruta ibigoryi igihumbi kuko ntago wampamagarira ibigoryi igihumbi ngo binshyire kuri stade hariya kuri Arena ngo mugina ubwo sibwo mwanjye inama iki n'ibigoryi igihumbi koko ukambwira uti ndagiye mbashyize kuri stade nini ubwo navuga ko ari stade ya mer niba hari main stade akaba ari mer y'ababyeyi ya kera na kare twebwe tuzi ejo ndi tukaba tubonye arena mfatira no kuri petit stade urayizi noneho ugenda ukiririmo ibigoryi igihumbi ibigoryi igihumbi muntu ukurikiye mu Bavu TV online harya ibigoryi igihumbi mwajya namake rero ngarutse ku cyo warubajije baradupfunyikiye batugize ibigoryi ubu buryo batugizemo ibigoryi nibwo gyewe mu baraka nshaka kwiyambura mu ubwo bushwambagara ubu bushwambagara rwanjye nambaye okay wenda barareba kano gapira bakavuga bati mu baraka yambaye neza kubera ko namaridarubindi n'ibiki byose ariko indani munda mfite ubushwambagara ubushwambagara se nzabuva mu nti wa muntu ukurikiye umubavu TV online baratubeshye n'abamisiyoneri kandi ibyo batubeshye babiducengejemo bakoresheje imbaraga zose kugira ngo tubyemere baduteye inkota batugize abacakara baradukoroneje baradutwitse baratwishe mu buryo butandukanye kugera naho batwica mu bwonko muri mindset kugeraho ubwiyuvuze imana y'i Rwanda nk'uko warubivuze bavuga bati uriya muntu uzanye imana y'i Rwanda uyu nguyu yarayobye cyangwa se ngo ibi ni ibyahanuka cyangwa se ngo ni mu minsi y'imperuka ngo ibyo ngibyo barabihanuye oya wa muntu we rwose nkwigishe niba ushaka kumva neza menya ko ufite papa wawe ukagira mama wawe ukagira sokuruza ukagira n'igihugu cyakubyara urwo Rwanda noneho ni gute wambwira ngo ugiye kwiyambaza imana yahandi aho kuvuga ngo mana yanjye wowe mana ya data mana ya sogokuru mana ya sogokuruza ahubwo ugahindukira ukavuga uti mana ya Ibrahimu mana Isaka mana ya Yakobo mana ya Isiraheli ubwo ni wasaze aha ngaha mbivuga ko ku muntu uramutse utekereza gutyo utesha agaciro imana y'igihugu cye utesha agaciro y'imyemerere y'iwabo utesha agaciro mama we na papa we buriya nkiri kuri mama y'umwana w'umukobwa byaye ntibugamenya agaciro ka nyina
mwebwe babyeyi mwabye mukuri cy'umubavu TV iyo mubyaye nibwo muvuga muti mama rihe kuko wumvise ingorane yagiza kubyara abagabo bubaritse riga abagabo bubaritse ukavuga uti mama ari hehe kuko abagore nibo batubyara niyo mpamvu 100% cyangwa se ijana ku ijana mpa gaciro umugore ariho hahandi narwanye intambara yo kuvuga ngo ntago umugore abamisiyoneri batwigishije batesheje agaciro mu gihe burayo batesheje agaciro ku iremwa ry'isi nk'uko amateka agenda bivuga batinyuka bakavuga ngo Eva yasambanye n'inzoka inzoka yaraje iramushyeshyeka ariko inzoka yavuze ariko se urumva nk'umuntu utekereza bibiliya ntabwo ivuga ko yasambanye n'inzoka ahubwo ivuga ko yari ku giti cy'ubugingo nicyo kicyo niyo mpamvu bavuze ngo Satani yaramanutse aza ku isi yihindura mu ishusho y'inzoka aravuga kandi noneho igiti kimenyesha icyiza n'ikibi bavugaga baravuga ngo kiri mu ngobyi ya Eden kandi hagati niba ingobyi ya Eden ni ukuvuga ngo niyo yari ibahetse nkuko ubu none handi mvuga ko urwanda giyewe rugize gute ari ingobyi impetse nirwo Rwanda niyo mpamvuga ngo urwanda rusobanura kwanda gukwira ku isi ha handi nubundi twigeze kuganira nkakubwira nti niba uvuye muri Canada kera na kare cyangwa se iburayi cyangwa muri Amerika okay Amerika ni Canada cyangwa se Asia Afrika by'umwihariko Rwanda abacu barakubwiraga ngo harya abacu ni imvugo ikoreshwa n'abantu b'imurenge ariko abacu nabo umuryango wacu n'abavandimwe ni inshuti n'umuryango baravugaga batese urwanda rwaho rumeze rute bisobanura ko ari urwanda nyine bari barimo none se ni gute nakwiyambaza Imana ya Israel nkiyambaza Imana y'Abarabu nkiyambaza Imana y'Abanyaroma nakwiyambaje Imana y'u Rwanda kuva kuri gihanga ngo mijana kugira ubu ngubu kuri Paul Kagame birantwara iki mvuze nti Imana ya Mubaraka Imana ya Nsengi Imana Tewose Imana ya Paul Kagame nabisenga kuko Paul Kagame ni president ni my president nuko uvuga ngo president rero abahagarariye Imana mu gihugu cye ibyo president yakora yavuga akakanya biba bayitegeko birakorwa Imana nayo icyo yashaka biraba niyo mpamvu rero mvuga nti Mana y'u Rwanda Mana y'u Rwanda mfasha mu mibereho yanjye y'uyu munsi nejo nejo bundi rero abiyambaza Imana z'ahandi nta kazi kabo Imana zifite ukuntu zivugwa hari igihe uzavuga Belizabuli hari igihe uzavuga Dagoni hari igihe uzavuga Bayari hari igihe uzavuga Krish hari igihe uzavuga Krishna hari igihe uzavuga Barwani hari igihe uzavuga Imana y'izuba hari igihe uzavuga Imana y'amazi hari igihe uzavuga Imana donc buri muntu wese afite Imana ariko Imana bari abatwigishije abamisiyoneri ntabwo ariyo twebwe twumva niyo Imana uko bayitwigishije ntabwo ari bwo buryo bwo bagombaga kwitwigisha ahubwo bayitwigishije bazanye umuhoro bazanye inkota bazanye shiku bazanye biboko kugira ngo tubyemere tubyemejwe n'imbaraga ndetse bazana n'imbunda ku kabuno ariyo masotera iyo mana wayihakana bari buguca umutwe kada none se ngombwira tewose iyo uvuze ibi ngibi rero muri iyi minsi dusohoyemo kabari ko mvuga abantu benshi bagira ukuntu bagufata aho bati uri ano umukozi wa satani uri ya neriminati uri ya antikristo kandi uherutse no kubitangaza byo ubyumva ute yo abantu babitekereje gutyo nkiri kuri mikoro y'umubavu TV reka mbanze nshimire buri muntu wese wabonye yuko ambona mu ishusho ya Illuminati. Illuminati bisobanura utwaye urumuri, Illuminatus bikavuga umuri kiwe. Bivuga ngo uriya muntu utwaye urumuri, ni umuntu ushaka kubereka ahantu heza mugomba kujya. Reka mvuge neza noneho nshimira uwabonye yuko ndi antikristo. Antikristo nda antikristo koko. Antikristo wo ukurikira umubavu online, umubavu TV bisobanura iki? Bisobanura umuntu utari mu mahame ya Gikristo n'umuntu utakurikiye imyemerere y'abakristo. Ni nkuko navuga ngo jyewe ndi anti-Islam. Naba ndi anti-Islam kuko ntari umu-Islam.
ntago ngendera mu mahame y'idini ya Islam rero mumenye yuko antikristo ntago ari ikibi antikristo ntago irimbura isi antikristo ahubwo bayigize nka protection rero nkuko bakoze bibiliya bashaka kugaragaza ibizaza kw'abantu bahumutse bakamenya ubwenge bakanga kuyoboka inzira bari yabashyizeho batuzaniye inkota niyoboka mana aha rero niho nshobora kukubwira wo ukurikiye umubavu online umubavu TV jyewe ni Edward Mbaraka nakubwira ngo niba utari umukristo uri antikristo nyine niba utari umuislamu uri antiislamu ari hahandi bavuga ngo ni kafiri kafiri rero ni umuhakanyi nimvuga se ngiye ngo ndi umukafiri barantera amabuye ubwo ugiye umuislamu ndi umukafiri sibyo ubwo nari iyi mpamvu ituma abantu ushobora kuvuga uti ndi umu antikristo bagahita bagira ubwoba bakavuga batura muntu mu mwirinde mu mugendere kure nimujya mumubona ahubwo nuko turi mu gihugu cy'amahoro n'umutekano bana kavuze batahubwo nibagutere namabuye ndetse ngo urugero rwa Central Africa Central Africa urabizi ko leta y'u Rwanda ifite ingabo ingabo z'igihugu cy'u Rwanda niyo mpamvu nshimye umutekano w'u Rwanda mu izina ryanjye Mbaraka Edward ariko nshimiranya kwa Perezida wa Repubulika ariwe Paul Kagame kubera yuko yadufashije kugera kuri byinshi kugira ngo ibintu bidobe bidogere n'abayisilamu n'abakristo bahanganye bararwana waba uri umukristo ukamenya aho umusilamu ari ukajya kumwica waba uri umusilamu aho ukamenya aho umukristo ari ukajya kumwica wambwira Imana yarabatumye kujya gukora ibyo niba Imana ya Isiraheli basenga biyambaza abakristo iriya yogeye bamamaje ari n'ikintu cy'abaringa bashobora kuba baravuze iyo Mana ya Isiraheli yaba ari nziza yatuma abakristo bo muri Central Africa kujya kwica abasilamu none se niba ara nk'Imana y'abayisilamu n'abarabu Allah subhanahu wa ta'ala niyo Mana yonyine yo gusenga niba iyo Mana yaratumye abayisilamu kujya kwica abakristo ubwo ara yaba ari nziza cyangwa ara yaba ari mbi umusilamu muzima ntabwo yizirikaho igisasu ngo turitse abantu nawe ubwe ngo yituritse none se Imana yabuze amaboko ku buryo barwana intambara ntagatifu umukristo muzima ntabwo yaza ari umukristo muzima ngo yice umuyisilamu ngo nuko badahuje ukwemera ubwo se uwo yaba ari umukristo nyabake ejo bundi baba bakubwira bati uriya yarasaze mu Mbaraka ni ikigoryi uriya ni ibyahantu umuntu uvuga gutya ari umukristo cyangwa ari umusilamu ubwo uwo ni muzima aravuga ngo ndi ikigoryi icyo ni igitutsi aravuga ngo narasaze ni bantwari ndera icyo ni igitutsi nacyo niba abona koko mu Mbaraka yarasaze ari umukristo yanyegera akavuga ati Mbaraka nyura muri iyi nzira ntago ari yo niyo nziza niba ari umusilamu yavuga ngo mu Mbaraka nyura muri iyi nzira ariko mwivuga ngo nzarimbuka nzarimburwa nandi Imana yaba ari mbi ku buryo yandimbura ku buryo yazana gihanamu cyangwa se ngo izanye icyo bita Harimagedoni intambara izarangiza isi ibi bintu ni ibibeshyo niyo mpamvu mvuga nti ibi byose byaje ku nyungu kugira ngo ngusubize neza icyo warubajije byaje ku nyungu yababizanye biza ku nyungu yababishaka ni nayo mpamvu batuyoboje inkoni nanubu ntawe ntunza gatoki ariko muri iyizi mwebwe none si wajya mu rusengero udatura amaturo bakazaguha intebe udatanga icyacumi baguha icyicaro udakora imirimo y'itorero bagufasha utaririmba utari umudiyakoni izo ni business bavandimwe zira ni business ariko niyo mpamvu navuga se Imana isengera hehe si Imana ni umukatolika Imana ni umuyisilamu Imana ni umuporoso Imana ni uwagakondo Imana ni iyihe Imana iba muri twebwe mu mitima niyo mpamvu tugendana nayo Imana iba muri twebwe mu mitima niyo mpamvu tugendana nayo muntu rero uzavuga ngo ugiye gukora ubwishingizi ku Mana Imana sirakwishingira kandi yarakuremye yaragushyize hari ugiye gutanga amafaranga y'iki ya insurance ugiye gutanga amafaranga y'insurance y'Imana Imana irabivuze inguzana amafaranga yanayangwe kukubire kagaye iguha umugisha mwene ibyo ni ukubeshya ni ibinyoma byambaye ubusa ahubwo umuntu ubikurikiranye neza babeshye gutyo na n'ubu ukaba ukibeshywa utanga agafaranga kawe abantu bikirira
ne wakabaye ugatekereza ukavuga uti reka nga planningire ngire business plan ngire master plan ukora icyegeranyo uzarebe ko nawe wazatera imbere ariko utishinze bariya bakuyobeje umuntu agatinyuka akakubwira ngo ngume mu rusengero wiyirize ubusa iminsi itatu utarya utanywa iyo mana yaba ari inyabaki ishobora kwicisha umuntu yaremye inzara kugira ngo ibone imusubize iyo nta mana irimo nge nk'iyo sinanayisenga mu gitabo cy'ibyahishuwe bakunze kuvuga ko ari ubuhanuzi buzasohora mu minsi ya nyuma y'imperuka ndetse bakanagarukaho ko abantu bamwe bazabakunda imiya abandi birarira donc bakavugamo ibintu byinshi bitandukanye bakanavuga ko hari bazaba bavuga ko Imana yera nyamara itera abandi bakavuga bati bazita Antikristo abandi bakavuga bati icyo gitabo kikavuga giti abamwe bazavuga bati Imana ni haniri nimuze tuyisenge none umuntu akibaza kubera iki muri iyi minsi amatorero amwe namwe ndetse nawe urimo hadutse abantu bameze gutyo nti umuntu yavuga ngo ni bibiri iri gusohoka iri gusohoza ibyanditswe kaba ari ubuhanuzi biri gusohora urakoze Theos reka noneho nongere mbwira abantu bibiliya ni iki bibiliya ntabwo ari yera bibiliya ntabwo ari byahumetswe n'Imana bibiliya ni uruhurirane rw'ibitabo by'imfashanyigisho abanyakanahani cyangwa se abanya Isiraeli bicaye hasi babahanga b'abafilosofi bari bicaye baratekereza bareba imibereho y'ubuzima bw'ahazaza ndetse banashinga no ku mateka bagiye bagira nk'uko natwe twakwandika amateka kuva kuri gihanga ngo mijana twarangiza tukabipuburiya gusa bibiliya nuko bayamamaje mu buryo bukomeye bumpuzamahanga bakanabishya ko ari igitabo cy'Imana nta gitabo cy'Imana kibaho ntago Imana yaba ari insazi ku buryo yaza mu gihe kwandika Imana yaravugaga bikaba yategeka bigakomera abo bahanga rero batekereje bakavuga ngo mu minsi y'imperuka nk'uko warubivuze mu byahishuwe nk'uko warubivuze ni byahishuriwe Yohana noneho nabyo bimenye Yohana ni nka Theos nsenga Imana twicaranye ni nsenga Imana reka turebe nsenga Imana ibyaguhishuriwe buse ntiwahimbye umubavu mbese niba warahimbye umubavu ntabwo uhimba inyandiko cyangwa se ntukurikirana inyandiko ukawushyiraho ngo kuko na Bibiliya bayigenje none rero bazakubwira ngo Imana irahani muze muyisenga ariko birashaka kugaragaza ko ari indonke bari abantu bifuza zitari indonke rero nongere mbikwibutse ko nabikubwiye ubushize abakristo basengera mu rusengero rumwe nago kwa masasu yabwira uko agitwaza ko yayobye nabwo ADPR yabwira umudivanisti ko yayobye nago umudivanisti yabwira umuhamye wa Yehova ko yayobye kandi bose bari muri Christianism mwabantu mwe mutagira ubwenge turi ya dusinago gibagenda bashiringa hirya no hino nago tubereka yuko ibyo ari ubuyobe murimo ari uburyo bwo no gushaka amafaranga no buryo bwo gushaka amafaranga uri kuri restoration church but eh hari yo sengera kuri restoration church uti ati giye buryo ndo kuri yo warayobye uziko wataye warayobye uje uzi wacu niho bavuga ijambo neza ijambo se ryavuye he si ry'abantu bagiye bagacura bagashyira hariya nk'uko ucururuge ruri hari biriya byose rero giye mbitesha agaciro nta nibizabaho nta nibyabaye usibye history ntago Imana yaba ari inkorashyano ngo idukorere biriya barimo bavuga mu byahishuwe ubuse ko tutahamagaye ikiyoka ngo haduti ikiyoka ngo inyamaswa mu butaka ariko bagaragaza ko iyo nyamaswa ari Amerika n'ubwongereza aha wenda gihe ntago ndi bujye muri details ngo mvuge Amerika cyangwa se n'ubwongereza ariko se icyo kinyamaswa kivuye mu butaka icyo kinyamaswa kiri kumwe na maraya ngo noneho reka wenda tugiye mu byahishuwe nk'uko warubivuze ngo nuko mbora mu ijuru ikimenyetso gikomeye kandi gitangaza gifitwe n'abamarayika barindwi bafite inzabya zirindwi arizo izo nzabya zirimo agacuma k'umujinya w'Imana urumva Imana yagira umujinya ikaba yarawuhembereye izo nzabya zirindwi ikaba igiye kuzisuka ku isi hano
noneho ba marayika barindwi baza umwe asusurwa bya rwe abantu barwaye ibisebe undasusurwa bya amazi yahindutse amaraso undasu izo nzabya n'abantu bazihimbiye bashaka gutera abantu ubwoba ntaga imana yakora ibintu nk'ibyo ngibyo urumva noneho ngo bageze aho baririmba indirimbo ya Musa cyangwa se indirimbo ya Mose w'imbata y'Imana Imana se ntiyabeshye Mose niba ari ya Isiraheli yo ngiyo niba Imana y'Isiraheli yarabeshye Mose Mose ikamuha mission yo kujya kuvana abantu muri Egypt yabageza mu nzira bakambuka inyanja itukura bakwambuka umupaka tuvuge ko byaba ari umupaka kuko bari bamaze kwambuka inyanja itukura ikabateza impiswi bagahita igategeka ubutaka bukasama bukabamira kuko siyo Imana ni nyabake irangije ibwira Mose ngo kwera yuko nakubwiye abantu bishwe n'inyota ngo kubita urutare ngo rukubita kabiri harubwo Imana ari mubwiye ngo rukubita izinshuro yakubise kabiri kuko ariko yabyumvaga amazi araza ari umuntu oya imitekereze n'igena myumvire cyangwa se filosofi abantu niba byumve neza ko ibyo bintu atari byo ntaga Imana yahita ivuga ngo irakare igira ubukana yibyimbye gyewe ubu ngubu nonaha ngo nta nubwo uzagira ikanane nk'uko rero nabigusezeranije icyo gihe yaba ari imbeshyi iyo Imana yaba itari serious yari kumubabarira kuko ntaga Imana bari bumvikanye inshuro bagomba gukubita urutare kugira ngo amazi aze noneho niba ifite ubukana nk'ubwo ubwo si iyo Mana yaba ari Imana nyabake ubwo umwana wawe ko mufite muzi uzamushyira akaboko ugashyire mu mbabura ngo nuko amenye televiziyo ko ari rwo rugero nkunda gutanga noneho arahengereye anyuze ku mbabura watetse arasitaye asiteye ku mbabura bya biryo biramenetse ngo noneho ngo ugiye guhita umuhana ngo umushyire ku mbabura kuko amenye ibiryo wahashye si ibintu ukabiteka cyangwa ukibaza uti uyu mwana wanjye ntabwo ahiye ntabwo imbaburi mwokeje Imana ishimwe Imana y'u Rwanda ari iduha tutaguze noneho rero ku bya Antikristo Antikristo barayibeshyesheje cyane abakristo bose bavuga ibi ni bya Antikristo uriya mubaraka n'umwe Antikristo uriya yaje n'ibyaha nuwe uriya mubaraka arashaka kurimbura isi mubaraka arasaze cyangwa se ngo yange ibintu by'Imana ntimukabivugeho ngo ariko kubera iki mushaka gushyira ibintu by'ubwenge mu bintu by'Imana oya nawe utabishyize mu bwenge waba uri igicucu niyo mpamvu navuze ngo ibigo ry'igihumbi bishyize kuri stade ntacyo byabyara ariko wabonye pasiteri wirirwa ahagaze hariya akabwira abantu no comment ntunagire ikibazo umubaza ngo ararangije arashoje ibyo yavuze byose byari iby'umwuka umwuka w'uhese ko ari umwuka mubi uwo nguwo rero bavuga ngo ni umwuka wera warongora Maria ukamukayirana bavuga ngo bikira Maria ngo nuko ngo yabyaye kumwuka Yosefu urabizi neza ko yari yarasabye ndetse n'imiryango yarateranye bitegura kumuhekera warangiza ukambwira ngo umwuka wera amujeho aramubundakira noneho amutera inda urumva uwo mwuka wera ni mubi nta mwuka wera waba urimo ujya guca inyuma Yosefu warangiza ukavuga ngo ninda y'umwuka wera ngo kandi byari byahanuwe n'Imana ngo yari mission iyo mission yo gupfa ni iyi mission ngo ni mission ngo ni mission ngo burya ngo byari byarahanuwe byaravuzwe yuko Imana izatanga umwana wayo ubwo se natanga umwana wanjye ngo bagiye kumwica nasaze ariko ibintu nk'ibyo bababeshya mu bishakira iki umwana wanjye sinamutanga ngo bagiye kumwica noneho nteyinda maze gutera inda umwana aravutse naha navuze n'izina noneho ngo nindangize mugabiza abagome ahubwo najya mpora mukikiye musigasira wa mubyeyi we wabyaye niba muzi ko Imana ya Isiraheli yatanze umwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kristo akicwa ngo kubera wowe iyo mana ntabwo ari sawa wambaza ikindi ikindi nakubaza umuntu ashobora gutekereza akavuga ati Mubaraka wenda ni ibitekerezo bye cyangwa se wenda afite na misiyo afite ku isi ari kurangiza nk'uko twari twabivuze haruguru iyo abantu inkuru nk'izi zice ku mbuga nkoranyambaga bamwe bakaza bavuga bati warayobye bandi bakavuga bati Mubaraka turamushyigikiye ibyo ibitekerezo bye turabyumva ubyakira ute ubusanzwe nishimira abantu iyaba n'ubu ngubu kuri umubavu online umubavu TV nabasaba n'ubwo rwose utabinsabye gukora subscribe kora rwose subscribe ku umubavu TV rwose urabutanze inkunga
ariko wa muntu ugiye gutinyuka kunuka ukambwira ngo narasaze ngo ndi ikigo ryinarayobye ngo nibanjyana indera bajya bavuga ngo kira gisaza ni ikiwerewere bati babivuga ku mbuga nkoranyambaga ariko ubuze umubare w'ibitutse abantu we bagutuka ahubwo bari nifuza kukwica nuko utabimenye wowe untuka waba uri umukristo waba uri umusilamu waba uri umuntu waba undi babeshye ngo numupagani kandi umupagani buriya bivuga ubutindi bivuga ubukene ntabwo bivuga kwemera Imana wenda tuzagira igihe tubiganira no kuvuga ngo niba uri numupagani urede urumva nakubwira nti aha ngiye rero mbifata neza mpamvu mvuga ngo mbifata neza nuko menya imitekerereze y'abantu n'uburyo ki bafata inyigisho ntanga ariko nanone kuri hahandi wabazaga ese naba mfite mission nta mission mfite nuko giye namenye ubwenge ngatekereza nkava muri biriya bintu bambeshye kuko nabaye umudive nkuko nabivuze nabaye umwisilamu nabaye umurokore ndetse n'abahamya ba Yehova bampaye inyigisho zishaka kundi kurutinga ngo nge muhamya ba Yehova ariko icyo nabonye nashima ni ugushima indangagaciro zacu indangagaciro z'umunyarwanda abanyarwanda nibo bonyine ku isi bafite umutima w'urukundo nibo bakundanaga ni naryo hanga Imana y'u Rwanda yahaye umugisha ari nayo mpamvu mvuga nti Imana kwanda bituruka ku isi yose rero bariya nibabivuge nibantuke nibambwire neza cyangwa se nagira ababishyigikira rwose ntawe mpamagarira kuzaza mu itorero kuko nta torero dushaka gushinga ahubwo turi hafi gutangira za seminars amahugurwa yigisha abantu kuva mu myumvire ya yindi abakoloni badushyizemo abakibirimo rero nubu baracyari abakoloni mu mitwe yabo niyo mpamvu bashobora kuvuga ngo mpaguruke ariko umuntu araguhagurutse ugahaguruka nta n'urusoni ngo nimwicare ukicara nta n'urusoni ufite ngo humirize ugahumirize ariko sha ngo manika amaboko hejuru ukayamanika ngo mu izina rya Yesu ko Yesu ni uri mu kubabwira ibyo ngibyo ngo nimumanike amaboko turacyakoronijwe bavandimwe turacyakoronijwe abantu batarabibona bareba nabi umenye bazashaka amadarubindi nk'aya yanjye bakabona uko bariba ngo guhaguruka ngo nimwicare muzamure amaboko muvuze ibikobwa kobwa nimuvuze induru ngo izinduru tuvuze n'iz'Imana Imana ikeneye induru Igitabo cya Bibiliya kivuga ko Satani yavuye mu ijuru yari umumarayika umwe mu bantu bari bazi no kuramya cyane no kuririmba bamwe bakanabihoza no kuririmba bati yararimbaga amajwi 12 bakavuga bati yigumuye ku mana za mu isi ni igitabo cya Bibiliya kibivuga bakavuga bati akigera mu isi yaraje hari n'abamarayika bamukurikiye aribo bita abo badayimoni cyangwa se abo bamarayika nyine b'umwijima hanyuma Satani ni Imana wowe ubifata ute ubifata ute nk'Imana yabayeho ari kirema ibintu yaremye ibintu byose na Satani arimo wumva ute Satani okay reka nshingire kuri icyo gitabo waruvuze ubundi se abanditse Bibiliya bari bari mu ijuru ijuru se ubundi nakahe karere ni iyihe ntara nuwuhe mugi sibyo wambwira ku ikarita y'isi ahantu ijuru rihagaze kuko isi twebwe turiho ni umubumbe wa gatatu ukora akazi kubwizenguruke n'ubuzenguruka zuba niba uyu mubumbe wa gatatu ukora akazi kubwizenguruke n'ubuzenguruka zuba tuzi neza ko planets nubundi ni gutya ndetse hari nisanzure ibyogajuru bikora bikagenda sibyo umuntu yaba akora icyogajuru uranyumva neza icyogajuru niko banakita akajya kuba ku yindi mibumbe baba barananiwe kugera ku Mana aho Imana iri ngo bayishake bayibaze nta hantu Imana iri rero muri ibyo bice bavuga nta juru rihari ibyo bya shitani uvuga ngo baravuze ngo shitani rusufa rusufa n'umutwara mucyo nk'uko wabivuze mu kinyarwanda rusufero n'umutwara mucyo yari best man w'Imana
Niyo mpamvu rero mvuga ngo shitani niba koko yarariho muri icyo gihe dushingiye kwiremwa ry'isi n'abantu tukavuga ku bijyanye n'ubutatu butagatifu ariyo mana data wa twese imana mwana n'umwuka wera kandi bakaba baragiye bagaheza satani ariwe best man w'imana navuga ngo satani yashatse liberation yashatse ubwigenge niwe mu demokrati wa mbere twabona kuko niba satani ari mu demokrati wa mbere twabona niwe warwanije igitugu cy'Imana ariko se noneho niba yararwanije icyo gitugu cy'Imana Imana ni gute yari gutinyuka ikamutwoherereza hano ku isi imuna ni wari yikomeye ari nawe yamuremye ikatwoherereza satani ariwe muntu mubi ngo twebwe abantu tudafite ubushobozi ngo satani turwane nawe ubusi satani ntiyatumira bunguri hubwa kaka niba abaho gusabira ni ibintu byabaringa niba ari satani niba ari n'Imana Satani niba wenda bashobora kwishyira mu ishusho ry'ikibi ntabwo ariko ahubwo Satani ni twebwe bavugaga birabura bari aba missionnaire ababuraka twebwe birabura bavuze ko turi Satani bari abera rero nabo nibo mana none tukavuga tuti okay twabimenye twabivumbuye Satani nibaringa na Yesu nibaringa ndetse niyo mana nibaringa kuko ikizabikubwira ko ari baringa nabyo batabizi batabifitiye ubushobozi nuko bazakubwira ngo niyobera ritagatifu ry'ukwemera ngo yango ntukavuge ku by'Imana ngo ntukazabizane mu bwenge none Imana yabaguhaye ubwenge warize wararangije za kaminuza na za kaminuza ufite za doktora zitandukanye ngo noneho ngo ntugiye gutekereza kandi nawe ubwawe uri mu kudefanda wandika igitabo kandi ukajya kugisobanura oya bavandimwe banyarwanda bari ku isi yose baba bari muri Canada baba bari muri Amerika baba bari Burayi baba bari muri Afrika ndetse na Asia by'umwihariko u Rwanda rwacu dukunda nababwira ngo biriya bintu baratubeshye nubaracyadukoroneza kandi ubwo bukoroni bwabo buracyatuma mukubitwa ibiboko ibiboko murabikubitwa kuko mutanga kimwe mu icumi ibiboko murabikubitwa kuko mutanga amaturo ibiboko murabikubitwa kuko bababwira ngo nimumanika amaboko mukayamanika ubundi umuntu yamanitse amaboko abatsizwe none se Imana ubumanikiye amaboko n'uwo pastor uhagaza imbere kuri stage udashora n'ikintu cyo kugufasha na kimwe wanitabaza cyangwa se wanamutelefona ntakwitabe watashye uvuye mu rusengero washaka no kumusuhuza akagucika akirukanyira mu modoka ntimuvugane akazo ni pastori nyabaki uwo ni bishop nyabaki uzasaba randevu y'umwaka ukwezi ame ntumubone asebwe ni bishop koko ngo yango bishop warahuze ubwo sa ugiye mu biki yakaba ugiye muri umuhana agafaranga huko urumva imitwe ukuntu baremereye imitwe bakumva barakomeye nta muntu ukomeye kuko atazi igihe azapfira niyo mpamvu ugiye mpora nsingiza Imana y'i Rwanda Imana ya data Imana ya sogokuru Imana ya sogokuruza ndetse na mama nkavuga nti aha gahanga kanjye kazagwa ni hano mu Rwanda n'ubutaka buzamira napfuye nubwo hano mu Rwanda n'urise nzabwirwa n'iki gihe nzapfira harya ubwo ngo narize nizi iki ntabizi ni rero ni tureke tumenye ko ibyo byose batubeshye wenda tugana ku musozo atari byo ahubwo dushaka ubupfura dushaka urukundo dushake gusigasira umuco n'amateka dukunda igihugu cyacu cyatubye kikanaduheka ndetse turasigasire ibyagezweho mu iterambere ry'igihugu cyacu ubu rero u Rwanda rero muragenda rwidivopa rurimo rurava muri bya bindi byose rwashyizwemo n'abakoroni aho rugera ntihashake hazaba ariho haba mu ijuru nzaguma hano mu Rwanda nta nubwo ngewe najya mu ijuru Imana impamagaye sinayitaba iryo juru bazaze rireke bagenda bazajyamo nge nisigarire muri arena nisigarire muri Marioti nisigarire muri convention ni aho hose ayo mazu ya bookings nka ko bakunda bahamya ba Yehova ba booking nange nda ya bookings nzayagumamo giye mu baraka abandi bajye mu ijuru nzasigara hano mu Rwanda murakoze rero tujye tugira igikorwa cy'umunsi wera w'umucyo
ari bwo dufasha bababaye abarwariye kwa muganga ndetse abari mu nzu z'imbohe na magereza cyangwa se abagororwa n'abafungwa ndetse n'inshike abo bose turabafasha ku itariki ya 7 nibwo tuzabafasha mu kwezi kwa 12 aba rero tuzafasha ndagira ngo niba wumva ubyifuzo nyandikira kuri WhatsApp ni 0788352806 ni 0788352806. Nshimire rero Umubavu TV Umubavu Online Bwana Nsengimana Teosi wambajije wansuye Nyagasani Imana y'u Rwanda igo mugisha ari nayo rurema murakoze cyane turabashimiye cyane kuri mwe mwese barimo kwigira kino kiganiro kandi nizere ko twebwe icyo dukora ni uguha ibitekerezo ni uguha umwanya umuntu ufite wese ibitekerezo byaba bitandukanye n'ibya bagenzi be kugira ngo buri wese abashe kugira ibitekerezo kandi bitandukanye nibyo bizatuma dukomeza kugira kwiterambere ryiza kandi rirambye nibyo bizatuma dukomeza gusigasira ibyo twagezeho nibyo bizatuma dukomeza kushaka nibindi tutaragira kugira ngo tubigereho mukomeza kugira ibihe byiza cyane rero turabakunda cyane na Nsengimana Theoneste tukaba turi kumwe na Edward Mubaraka ari kutugezaho ikiganiro turi kuganira ku bintu bitandukanye yaba ibyo abavuga ngo n'eliminate nibindi bitandukanye ngo n'antikristo ibyo byose nibyo yararimo adusobanurira nizere ko rero niba utanyuzwe jya kuri comment hasi ukore ushyireho comment yawe igitekerezo cyawe nicyo wifuza ko ubutatwaza mukubariza nacyo ugishyireho kugira ngo ubutatuzabikubere intumwa nziza tumukubarize hanyuma nakore subscribe kugira ngo ubashe kubona amakuru atandukanye kandi kugihe vuba mu buryo bwihuse mukomeze mugire ibihe byiza cyane muhaye muronke mugire amafaranga niyo tubifuriza murakoze cyane bye bye.